Now, the boss lady, Vanir. Twenye ko suza twagarutse ubumbo hazashya. Hagiye gushya. Haise hasha. Hello, wowe nakundaga. Twongeye kubasuhuza abakunzi ba Vanessa series. So, mara twihanganira ku kibazo cyabayeho. Turatinda ariko gutinda byatewe n'ibintu bitandukanye harimo abakinnyi bagiye bagira amasomo menshi harimo bagiye mu mahanga ariko ubu ngubu twagarutse bigiye kugenda neza so rero ndabona banitonze cyane wagira ngo bari mu nteko nshinga amategeko so bwa mbere ndabanza gusuhuza umugabo turi kumwe agiye kubibwira nago ndi bujye kumuvuga ibintu byinshi gusa niwe director wacu niwe udufasha mu bintu byinshi aravaho nundageho ariko namwe mugabanye guceceka cyane nsese waducecekeshe kamereze director abibwira ntacyo warampaye iri n'iryo bitya guhabwa ijambo aha nani ndabasuhuje abakunzi ba Vanessa Siriza rya imana ibaha umugisha mwese cyo navuga ni ko twagarutse twaje sibyo ara ko tuje twambaye barajya hera vava ndabeshya hari umugabo witwa vava hari n'undi twa saint pro saint pro akaba ari umukunzi wahandi gurya ndabemera cyane Gael nk'umukinnyi wanjye amina twahereye ku murongo umwe abandi bivuga amina uretse ntuturebe ari hari uwitwa byeri hari uwitwa vaniana ariko tumuhe ahite yivuga Hello, hello. Vanira hano muvugana the boss lady. Vanira. Twenye ko suza twagarutse ubumbo hazashya. Hagiye gushya. Haise hasha. Dukomeze na cyane. Dukomeze. Kuni watsumenze man. Naguhetire. Dukomeze na kibazo. Dukomeze na. Nitegure gusa. Ni sha. Kaduhereze uwo bitale. Hello fans. Hi. Okay. Nyuma y'igihe kirekire cyari gishize turizana neza yo kumwarimo dukumboye musanzwe mudukunda ariko twagarutse. Twagarutse bamwe na bamwe twahora mu masporo. Murabibona. Ego, mube tayari ibintu byinshi biri gutegurwa biri mu gikoni hari ariko soon soon turaje byahiye. Amazina ni Ale Ale. Mwa. Murawo neza bafana. Nitwa Sonia. Ne mukomeze mukurikirane Vanessa ni byinshi biri inyuma byiza mukomeze muduhanga amaso nari maze iminsi narabuze. Tangiye kumbake. Nari maze iminsi narabuze ariko twaje tujye kwatwika. Nkuko mubibona murage yako twaje Mune igikuriki Agira ikibazo cy'amasoni Eka nta kibazo cy'isoni Mumeze mute abafana ba Vanessa series Ibintu bikomeje kuba Ibintu bikomeje kuba bikomeje gukara Ona ko birangiye bangize imbwa bansoye nabi cyane. Muzamenye mukomeze mudukurikira mumenye ngo byagenze gute amaherezo. Murumva ninga ruko bizagenda gute? Kambahereze Vanessa. Abandaburi. Hi bafana bacu. So dukomeje rero kuba utunganyiriza ibintu byiza, turi kubakorera ibintu byiza, mukomeze mukurikirane Vanessa. Twari tumaze iminsi tudakora turi kubutekereza ku nyigisho nziza zizabafasha zizahindura igihugu cyacu muri rusange abanyarwanda muri rusange so mukomeze muyikurikirane noneho twaje tuje genda byeri gera ariko muri filime nabo bamuzi ni explaining agapakeji twabazaniye kitwa byeri murakoze ndabashimiye nge nitwa byeri ariko kwa regi Skype banyita murundi ariko byose ndabifatanya rero
nanjye naje ndi mushya ndi muri Vanessa. Kandi tugomba gukora ibintu bibashimisha, bibagira n'inama kugira ngo mumenye aho isi igeze, nibyo mugomba gukora, nibyo mugomba guhindura. Turabashimire mukomeze mudukurikire Vanessa series. Murakoze. Nisho. Asante sana. Rero iyi ni timu y'abakinnyi turi kumwe ba Vanessa series. Nkuko nari nabibabwiye, aba ni bamwe nyine mu bakinnyi turi kumwe, usibye uyu nguyu nawe turi kumwe, ni uyu nguyu ni director, niwe udufasha muri iyi proje. Undi muntu utarimo na warakina, akina yitwa Mudugudu. Mwasi wanjye wa mbere ruhagwa, uyu mugabo, mubimenye. Rero, ikintu twagira ngo tubabwire mutwihanganire ko twatinze, mutwihanganire, ntago bizongera, tuzajya tugerageza izo mpamvu ziba zabaye ziri behind, muba mutazi, tugerageze turwane nazo, nubwo biba bitoroshye, sinema ntabwo biba byoroshye. Umunsi ku munsi tuzajya tugenda dutera intambwe, tugera ahandi hantu kubera ko hari iyindi effort tuba twongeremo cyangwa se ikindi kintu tuba twakoze. So, reka rero director nawe muhe ijambo, yavuze abasoza ubwa mbere, agira ikintu ababwira abakinnyi afite, se bameze gute, kuko ari mu bantu bandirectinze bwa mbere nkitangira gukina filme, yaramfashije. Kamuhe ijambo avuge n'aba ngaba turi kumwe, bamwe bari no mu yandi ma projet, asa nk'aho ari hejuru, agira ikintu avuga. Ubundi bitarenze ejo bundi kuwa mbere turatangira kubaha Vanessa. Sera azu mbeto n'abantu bwo gijamba ariko nk'umuntu w'umuyobozi. Sinjye babase. Murakoze cyane. Abafana turi hano kubwanyu. Ibi byose turi kubikora kubera mwebwe. Mudahari ibi ntago twabikora. Ntago twaza hano ngo twikinire filme, ngo twidirectinge, twishyire amatara n'amakamera, cyo byose ni trans twicaye tunayireba. Tubikora kubera urukundo rwanyu. Kuko mukomeza kudusupportinga. Dutera imbaraga zo kubaha ibindi byiza. Icyo nababwira ni uko ari umuriro none ubategereje. Mwakunze ibice bya mbere, ariko umuntu uri gucika iki ngiki amenya ko ari ikintu ahombye mu buzima bwiwe. So, bari bavuze ngo mvuge ku bakinnyi bari aha. Hari ukuntu Imana yaremye umuntu imurema mu buryo bwe kugira ngo yuzuzwe n'uwundi. Rero ibi ni ibice uko ubibona byose bigize ikintu kimwe, kandi buri gice gifite buri kamaro kacyo. Vava bireba nabi. Harya bahera gutya. Reka ngende gutya. Hano hari umuntu witwa Gael. Ni akabe musimbuka ko ni impano yigendera. Mwarabibonye. Ubihakana abyandike muri comment twumve. Akurikiwe n'umuntu witwa Pamela. Eke e Vanilla. Harya ngo ni bose wati. Lede. Yarataranywa akawayini ibi nabari sawa. Kuba uri umukobwa uryoshye ishusho. Uhakana ibyo mvuze, searching IG yiwe, following, then azabingaye. Dukomeje hariya hejuru. Hariyo umuntu witwa Diaspora. Diaspora ya wapi? Kabari bamwita Ale Fridor, tumaze ajya imyaka guhera muri COVID tuziranye, numva ko ni imyaka myinshi twahujwe na sinema. Sinema itugira abavandimwe, dukorana ibikorwa byinshi bigiye bitandukanye. Akaba ari umukinnyi mwiza cyane, birenze no kuba cyane, mumwitege mu bikorwa biri imbere bidutegereje. Akurikiyeho umukobwa witwa aka nyirubwite Sonia. Konda abagore ngo zafesho. Sonia akaba ari umwana mwiza ufite discipline, ari mu bantu badutanga kuri set buri gihe, arazinduka rwose, ba directors rwose mutanga akazi mukurikiraniye n'impano ya danje. Reka bwo utumye mwongera nkuvuge hose. Nagira ngo mbamenyeshe ko ari umuntu waje nyuma y'abandi bose uyu munsi. Iyo ni oui, c'est la discipline, oui. Ok, twakomeje. Ariya ku muhungu ufite umusatsi utajya wiyogoshesha cyane. Ugira amasoni menshi, niko batubwiye.
ngo twumvishire ijoro huye n'umufana wawe ugira isoni mu muhanda urawukwirwa yabuze abahera wihangane pole sana Kelly kaba ari umwe mu basore ugihagararo cyiza babwirwa bakumva bafite iso nyine ugabanye inda kugira ngo biryohe cyane kurushaho akaba ari umwana wumva vraiment azi acting ibintu biraryoshye ngira ngo mumukunda muri benshi twakomeje twageze kuri kibamba vuga rya zina ko ntararivuga bamwita umuroza Oprah batamuzi ni uwoya Irene Wenwe Oprah w'i Rwanda ikigani na barabizi ase barabizi kuna teneza cyangwa munabyumva gusa atinya koga n'umwe mu bakobwa bake tuziranye bateye neza none umubonye muri bikini ni bye gusa twagiye koga mbona gushyira mwinzara mu mazi atinya kujya muri pool kukantu zagakosore sibyo se ube dore urabona uri umusirimu cyane tangiye umenyera iby'abasirimu naho kubijyanye na acting ni bisi yigendera rwose ni mwa nutwatumbiza tw'abasaza nk'uko bajyaga babitubwira hakurikiye hari ibuga undeba nabi ishyamba ni rirerire koko bamwita iryavuze ni byera ko irindi zina yajya mbwira ni irivutse ni umwana wo mu busozo umwana wo mu butsozi iyo ngo iyo za gishoma abantu batuye za rusizi ubwo bahise bahumva vuba vuba abanyarusizi peace ngo nta mushupfu baharya n'uyu byeri rero yanze gupfuba kabazi kwa actinga muraza kumubona muri zino pati ziri kuza rwose ni umwe mu bakinnyi bameze gutyo hashimwe Gael wamuzanye n'uwamuje nawe ariko nabonye ari wa byambyambya reka nsoreze kuri aryari abandi badaharira reka mvuge ku bantu bari inyuma ya kamera harimo umuntu witwa vava filmzi vava wati ibyo ni byinshi akaba ari we DOP kanadufasha no kueditinga n'ibindi byinshi akaba ari undi musore w'inzobe hariya tumushinja ikintu kimwe gusa n'ibindi byose arabyujuje tumushinja guceceka kwiwe abatekereje ibindi bwo simbiza sirita abandi inyuma akaba bamwita Saint Pro The Saint Production Ewa n'inzobe yawe niyo muri Amerika kabisa tukwemera cyane none uyu mugabo we Gael arya tumara imyaka igera muri ngahe dore naka yabo rwose duherukana ataramera ubwanwa agikina football ataraza gukina filime yari umwataka wa danje atsinda ibitego rwose birangiye avuye mu gutsinda ibitego naje kubitsinda kuri screen rero mwitegure mw'abantu mwe screen zanyara zitsinda ibitego prafo hasi na hasi hose murako kanya mbyombashije kuvuga namukanye director arakoze cyane ndetse ndashimira abakinnyi turi kumwe hano muri team ya Vanessa series ndabatangariza ko turi gukora filme iyi filme ya Vanessa iri muri filme mu Rwanda zikunzwe zirimo ziravugwa rutambukana kuri TV Vanessa ishobora kuba yindi itari ku rwego rwiza nk'urwo yagakwiye kubiriho kubera ubushobozi tutaragira ariko ndabatangariza kuri yuko mbivugiye kuri kamera kakanya nzakora filme ya mbere mu gihugu ntabwo nzi ngo ni ryari ariko ntabwo ari kera nzayikora iyi video muzayibuke asante sana mwese ndabashimira Imana ibahe umugisha ngamutahe rero